Ndagushuje kandi nishimiye ko wemeye ko tugirana iki kiganiro. Ikiganiro tugaruka ku ijyanwa mu Rwanda rya Mico Myiza Jean Paul, abamuzi twitaga Mico, akaba rero yagejejwe imbere y'ubushinjacyaha bukuru bw'u Rwanda aturutse mu gihugu cya Suède. Icyo gihugu cya Suède akaba ari cyo uherereyemo, unayobora umuryango wa Ibuka uherutse kuhashingwa muri minsi ishize. Aba rero nifuje ko tuganira mu bice bibiri. Ibibazo nza kukubaza biraba byibanze kuri iri ryanwa mu Rwanda rya Mico Myiza Jean Paul, kubera ibibazo ashinjwa yakoze muri Jenoside yakorerwaga Abatutsi. Ikindi kibazo nza kukubaza, turagaruka ku ukuzi Mico, kuko ni ibyo ubwicanyi ashinjwa yabukoze aho mu karere uzi uvukamo wakuriyemo. Reka rero nguhe ikaze utubwire nka Ibuka, noneho mwakiriye mute iki gikorwa kiri hagati y'u Rwanda na Suède? Murakoze cyane Karirima. Icyemezo Suède yafashe cyo kohereza Mico mu Rwanda kugira ngo aburanishirizwe iyo ibyaha yakoze, twakishimiye cyane. Twishimiye ko cya mbere ko Suède yumvise ikirego ikacyakira ikakigaho, kuba Mico ari mu maboko y'ubutabera bw'inaha kuva mu mwaka w'2022. Biga ku kibazo cye, bemeza ko yaburanishirizwa yakurikiranirwa aho yakorewe icyaha. Ibyo ni ibintu twishimiye, kuko biragaragaza ko iki gihugu tubamo cya Sweden cyemera ko Jenoside yakorewe Abatutsi yabayeho, cya mbere. Ikindi cyemera ko ubutabera bugomba gukorwa. Ubutabera bukorerwa abapfuye muri Jenoside ndetse n'abagize Imana bakarokoka bakabakiriho. Icyo rero ni cyiza cyane, ni cyiza kuko bisubiza icyizere abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Bumva hariho icyizere cy'uko babona ubutabera. Icyo cyemezo twakishimiye cyane, kandi ntabwo ari cyo cya mbere. Iki gihugu turimo cya Sweden gifite abandi, Mico yaje ari uwa kane, hari abandi batatu bafashwe mbere ye, we aje ari uwa kane. Twabyishimiye rero cyane ko igihugu tubamo cyemera ko Jenoside yakorewe Abatutsi, cyemera ko hagomba kuba ubutabera. Hari amakuru yerekana ubukana bw'ibyo Mico yakoze mu karere ka Butare. Wowe rero ntabwo ndi bukubaze gusa nka presidente wa Ibuka, nk'umuyobozi wa Ibuka muri Suède gusa, nagira ngo nakubaze nk'umwe mu wacitse ku icumu mu karere Mico ashinjwa kuba yarishema abantu. Hari ntabwo reka nkureke utubwire icyo wowe ubitekerezaho. Mico ndamuzi, nzi iwabo, nzi abana b'iwabo, ni abantu twari duturanye. Jenoside yabaye hari i Butare, ariko ibyo Mico yakoze aho yabikoreye ni abantu nzi, aho yabikoreye ni ahantu nzi. Ni ibintu biremereye, bibabaje, ndetse binateye ubwoba kumva ko ushobora kuba uri mu gihugu kimwe n'umuntu wakoze nk'ibyo Mico yakoze. Birashimishije ko abarescape b'i Butare
bicyarwa bitumba ko umukoni yabo mu mujya mu cyara ko university aho yagiye hose bazabona ubutabera bakabasha guhagarara imbere y'amategeko bakavuga ibyo mico yakoze ariko nanone biraremereye kuko turebye igihe ibintu bibereye ibintu birasubiza abantu kongera kuba ho vivre ibyo yabakoreye mu gihe nk'iki mu matariki nk'aya abarescape b'ibutare bongeye gusubira gutekereza kuri za twose yabakojeje muri iki gihe ku giti cyanjye ntabihanganisha kandi nkanabasaba kuzagira ubutwari bwo kuzongera kwishakamo imbaraga bakabwira ubutabera ibyo yakoze kuko ni inshingano zacu nk'abantu barokotse gushakira ubutabera abacu bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane ndetse natwe abasigaye ariko bagizweho ingaruka mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Iki icyemezo Suwede yafashe kiradusubizamo imbaraga zo gukomeza guhangana n'abapfobya n'abahakana kuko tuzi ko dufite hari ubutabera hano. Biradusubizamo n'ingufu zo gukomeza gushaka abakoze Jenoside bari inaha bidegembya kuko barahari tubashyikirize ubutabera. Urakoze cyane Kanamugire kugaruka ku iki cyemezo Suwede yafashe cyo kohereza uyu Mico Myiza Jean Paul mu Rwanda ushinjwa ubwicanyi ndengakamere yakoze mu karere ka Butare aho ashinjwa kwica gufata ku ngufu abanyeshuri bo muri kaminuza iruhande ubuhamya butangwa n'abarokotse na bamwe mu barokotse hari ibyo yakoze buraremereye nk'uko bivuze neza nkeka yuko hagomba imbaraga kugira ngo bazakomeze bajye imbere y'ubutabera batanga ubwo buhamya ntabwo ari ibintu byoroshye ibyo yakoze ibyo ashinjwa rero reka tureke ubutabera buzakora akazi kabwo ngushimire nkubwira ngo mukomeze mugire ibihe bituje byo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi Imana y'u Rwanda ikomeze ibarinde naho ubutaha bakoze cyane